Twongeye kubasuhuza mwe nshuti basangirangendo aho muri hirya no hino ku isi, tubashimira igihe cyanyu, umwanya wanyu, tubashimira ibitekerezo mukomeza kuduha muri benshi, ni iby'agaciro cyane, muragahorana amata ku ruhimbi. Turacyatanga bwa bumenyi butagira umupaka bunyuze kuri icano, tugere kuri iki kibazo cy'142 kigira kiti: birabujijwe kuvuza amahoni cyangwa gusakurisha moteri ugeze aha hakurikira. A iravuga ngo hafi y'isoko, B hafi y'urusengero, C ahegereye inyamaswa zikurura cyangwa amatungo, D ikavuga ngo byose nibyo. Birabujijwe, tureba icyakwangirika kurenza ibindi. Hari iby'ingenzi cyane biba birenze ku buryo ubivugije amahoni byatera ingaruka mbi kurenza ibindi. Uramutse wegereye uri kugenda mu nzira nyabagendwa cyangwa se utwaye ikinyabiziga mu muhanda, ukaba uri kugenda hafi y'isoko, ugahura n'inkomyi cyangwa imbogamizi mu nzira, ukagira ngo uvuze ihoni wirinde ibibazo, gutera agisida, kugonga umuntu, uri hafi y'isoko uvugije ihoni, rya soko hari icyo ryahungabanaho se? Ugeze hafi y'urusengero se ukabona inkomyi cyangwa imbogamizi mu nzira yawe, ukavugiza ihoni kugira ngo wirinde ko niba ari icyo ugonga utakigonga, ukavuza ihoni uri hafi y'urusengero, uvugije ihoni uri hafi y'urusengero, hari icyo waba uhungabanyije? Bamwe mu rusengero basohoka bakiruka wapi? So imbogamizi iri kuri kiriya niho hari ingaruka mbi ugomba kwirinda, ahubwo kuba wavuza ihoni cyangwa se gusakurisha moteri, ukaba ngombwa kuba wanahagarara. Ni igisubizo kiri kuri C. Tite atubwira ngo birabujijwe kuvuza amahoni cyangwa gusakurisha moteri ugeze aha hakurikira. Igisubizo ni C. Ni ahegereye inyamaswa zikurura, ubwo zikurura ikinyabiziga, zikurura utunyabiziga turiho abantu, ibiki byose, cyangwa amatungo yaba ari mu nzira nyabagendwa, acyuwe, ajyanywe mu mafamu, yimuwe, akurura imizigo nayo ubwayo. Hari ukuntu amatungo nayo akurura imizigo. Reka dutange urugero. Dore nk'urugero dutanga rwa kiriya kibazo batubwiraga ngo birabujijwe kuvuza amahoni cyangwa gusakurisha moteri ugeze ahakurikira. Igisubizo tukabona ko ari iki ngiki, ni hafi, ni ahegereye inyamaswa zikurura. Zikurura iki? Nk'izi ni inyamaswa zikurura ikinyabiziga cyicaweho n'abantu cyangwa kigenderwaho n'abantu, kandi izi nyamaswa zikaba zirimo zigenda mu nzira nyabagendwa cyangwa se mu muhanda. Umuhanda ushobora kuba ubisikanirwamo buri kimwe cyose, mu modoka habaho kumanuka, kuzamuka, urumva ushobora kuba ari uw'ibyerekezo byombi cyangwa se ibyerekezo biri mu yindi nyito. Ubwo rero ugeze hafi y'izi nyamaswa birabujijwe kuba wavuza amahoni, ubonye zirimo zishaka gusimbagurika, icyo gihe byaba ngombwa ko unahagarara, ukabanza ukareka, ugahagarara ku ruhande rw'icyerekezo wari urimo, ukabanza ukareka izo nyamaswa zigatambuka neza nta mbogamizi, kuko uzivugije amahoni urazikanga zigatarinye, zikirukanka, zigahungabanya ibyo zari zirimo zikurura. Ngizi rero urugero rw'inyamaswa ukuntu zigenda mu nzira nyabagendwa. Turebe n'amatungo nayo ashobora kugenda mu nzira nyabagendwa rega. Yes, aya nayo ni amatungo. Amatungo aracyuwe, acyuwe nayo arimo atwara, akurura utunyabiziga, afite imizigo atwaye. Uri kubibona nk'aba bayobozi b'ibinyabiziga, abayobozi b'aya matungo bicaye kuri turiya tunyabiziga turi gukururwa n'aya matungo. Murabona muri make ibyo twavugaga ko biririyo bikoreshwa mu nzira nyabagendwa. Uyu ni umuhanda ugendwamo n'ibinyabiziga, n'amatungo akaba yawunyuramo, n'inyamaswa zikaba zanyuramo nk'uko tumaze kuzibona. Ibyo rero batubwiraga ngo. Uramutse utwaye ikinyabiziga ukaba ugiye kunyura hafi y'aya matungo, ugomba kwirinda kuvuza ihoni cyangwa kuba wasakurisha moteri, kwirinda ko aya matungo cyangwa se aba ari inyamaswa nk'uko tumaze kuzibona, ari amafarashi, amashevare, ingamiya, zibasha nanone kugera mu nzira nyabagendwa zikurura utunyabiziga nubwo zaba zicyuwe se wenda. Birabujijwe kuvuza amahoni cyangwa gusakurisha moteri ugeze ahegereye inyamaswa zikurura cyangwa se amatungo nk'uko turimo tubibona. Ya, mbibutsa ko hari ikibazo twigiye twigaho tuvuga ngo abayobozi, imyaka fatizo ku bayobozi b'amatungo ni ingahe? Ni 12. Umuntu muto, imyaka y'ifatizo agomba kuba yaba afite kugira ngo ayobore aya matungo mu nzira nyabagendwa ni imyaka 12 kuzamura. Cyumva cyumvikanye? Ya, ndumva twamaze kumva igisubizo ko kuri kiriya kibazo cy'142 igisubizo ni kiriya cyo kuri C. Twajya ku kibazo gikurikiraho cy'143 kigira kiti: amatara maremare n'ayo kubisikana, ayo kubisikana mu yindi nyito ni amagufi, ategetswe gukoreshwa gusa iyo umuvuduko w'ikinyabiziga kidapakiye kandi kigeze ahategamye ushobora kurenga Amatara maremare n'ayo kubisikana ategetswe gukoreshwa gusa iyo umuvuduko w'ikinyabiziga kidapakiye, iyo kidapakiye kiba kiri bwihute. Ikinyabiziga kidapakiye kandi kigeze ahantu h'umurambi ushobora kurenga umuvuduko wa kangahe? Igisubizo turi kukibona. Ushobora kurenga umuvuduko wa kangahe? Turi kubibona. Hari kilometero 40 ku isaha, kilometero 30 ku isaha, kilometero 50 ku isaha, kilometero 20 ku isaha. Nacyo gisubizo. Wa muvuduko muto ubasha kuwurenga ubura ubwihute, uba ugomba, ushaka kwihuta ugeze ahantu h'umurambi irifu kumurika kure no kuri burenze wa muvuduko minimum yo hasi ishoboka. Ngiyo igisubizo cyo kuri D. Twajya ku kindi kibazo kigira kiti, tugiye kuri ikibazo cy'144 kigira kiti: iyo ari inkomyi idaturutse ku muntu cyangwa se ari ikibazo kidaturutse ku muntu, ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho a n'uwateye iyo nkomyi. Kandi Tite yatubwiye ko iyo ari ikibazo cyangwa ari inkomyi idaturutse ku muntu. B n'ubutegetsi bushinzwe inzira nyabagendwa. C, A na B nibyo bisubizo by'ukuri. Ngira ngo igisubizo cy'ukuri twakivuze ko ari B kuri icyo kibazo cy'144, kuko Tite iravuga ngo iyo ari inkomyi idaturutse ku muntu cyangwa se iyo ari ikibazo kidaturutse ku muntu, ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho n'ubutegetsi bushinzwe inzira nyabagendwa. Twibaze noneho ikindi kibazo, turavuga ngo iyo ari inkomyi iturutse ku muntu se noneho ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho nande? N'uwateye iyo nkomyi cyangwa se abayobozi b'icyo kinyabiziga. Cyaba cyumvikana? Great. Twajya ku kindi kibazo kigira kiti cy'145: iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga, hari aho twize ngo udashobora kurenga, iyo ushobora kurenga kilometero 50 ku isaha n'umuvuduko wikuba kabiri, icyo gihe bigomba ahategamye cyangwa se ahantu h'umurambi. Ahategamye ni contraire y'ahegamye. Ahategamye ni ahantu haba harambuye. Buri twa kinyabiziga kidapakiye kiri kugenda, ubasha kurenza umuvuduko wa 50 ku isaha ahantu h'umurambi. Ugomba kuba bifite, ibyo binyabiziga bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira ku ntera kangahe? Kuri metero 100. Twajya ku kindi kibazo cy'146 kigira kiti: ibyapa byerekana inkomane y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi bigomba iteka kumurikwa cyangwa kugarurwa urumuri ku buryo bigaragarira nibura mu ntera ikurikira igihe ijoro rikeye. Hari metero 200, metero 250, metero 300, metero 100, nta gisozi gikurikiramo. Yes, amatara maremare, wibuke ko namurika muri metero 100 abasha kukwereka ikintu kiri muri metero 100. Nicyo gisubizo. Ariko tugiye kureba ngo ibyapa byerekana inkomane y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gare ya moshi, ibyapa by'amayigisi biba bifiteho utugarurarumuri. Katurebe ibyo ari byo. Dore urugero rw'ibyapa byerekana inkomane y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gare ya moshi. Urugero turebe nk'aha ngaha hari ngibi iki cyapa. Dore aha, uyu ni umuhanda wa gare ya moshi uza ukambukiranya umuhanda w'imodoka gutya. Dore uyu ni umuhanda wa gare ya moshi, uyu aha hose ni aho gare ya moshi yambukiranya, ikaza ikambukiranya gutya, ikakomeza hakurya iriya, ubwo yambukiranyije mu muhanda w'imodoka. Hano iki cyapa rero kibona nka cya kuruwa cyangwa se cya egisi, iki cyapa nicyo batubwiraga, ibyapa byerekana inkomane cyangwa se ihuriro ry'imihanda, inkomane y'inzira nyabagendwa, iyi nzira nyabagendwa imodoka zigendamo, n'inzira ya gare ya moshi nguyi koko bigomba iteka kumurikwa cyangwa kugaragazwa n'utugarurarumuri ku buryo bigaragara muri metero 100. Turi kukibona ibi byapa by'amayegisi bigaragaza inkomane y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gare ya moshi. Kuri buri cyerekezo turutsemo ibyapa biba bihari, ku baturutse hano biragaragara, ku baturutse fingiyi nabwo birahari kuri no poto. Ngaha rero aho umuhanda wa gare ya moshi uhurira n'uw'imodoka, gare ya moshi ikambukiranya mu muhanda w'imodoka, kandi n'imodoka zikambukiranya muri uwo muhanda wa gare ya moshi. Batubwiraga rero ngo ibi byapa biramurikwaho ku buryo bigaragarira mu ntera ya kangahe, ibi by'amayegisi. So hano iyo gare ya moshi igiye kuhatambuka, aya matara y'umutuku araka. Noneho iki cyuma mubona gihagaze cy'umutuku, iki ngiki gihita kimanuka kikaza kikitambika aha ngaha muri iki cyerekezo cy'aho izi modoka zirimo zituruka, zigahita zibona ko zabaniwe. Kuri buri cyerekezo ngiki, no kuri uru ruhande rwo hakurya naho mu kubona iki kuri iyi poto hariho iki cyuma kizamutse gifite kureri y'umutuku n'umweru, iki nacyo gihita kimanuka kikaza kikitambika kikabuza ibi binyabiziga.